banki nguruka yaranyishe yanyishurwa gashinyaguru numva ngo ikibazo cyatewe na banki banyime amafaranga twanene yabasabye yo kubaka ngo amafaranga baraya ngo bavuga ngo nayibampaye ubucuruzi kandi ntabwo nigeze sa banki amafaranga y'ubucuruzi bananiwe kwishyura se ntandwe nananiwe kwishyura ariko andi bagombye kumpaza 90 ntago bazime ngo nkore finissage Uwimana Anne Marie ni umuturage utuye mu karere ka Rubavu mu murenge wa Rubavu aharimo kurira yo kwareka ngo nyuma yaho agurishirijwe parcelle ye cyangwa se ikibanza cyari cyubatsemo amazu yakodeshaga ngo nyuma yo gusaba credit muri banke ya Unguka mu rwego rwo kwiteza imbere icyiciro cya mbere cya miliyoni 6 bakakimuha agasaba icyiciro cya kabiri avuga ko yari yasabye miliyoni 15 akaza guhabwa 6 hagasigara 9 ngagatungurwa nuko umutungo we gurishijwe cyamunara mu buryo bunyuranyije n'amategeko ibyo afata nk'akarengane yakorewe cyane ko ngo iyi credit yari yayifashe ku bw'inyungu z'umwana we areberera natangiye kutishyura muri covid ariko mbere nishyuraga neza 100% none bigeze muri covid kuko nagombye kwishyura amafaranga avuye kuri amaparcelle yamaze kuzura ariko baraborotse nuvuga ngo umushinga baraborotse ntabwo batumye nuzuza amazu ari yuzuye ariko habura finissage ugona najyaga mu buyobozi nsaba kugira ngo amafaranga asigaye nkore finissage birangira n'umuvunyaje ku karere ndamwitambika ntinyakubaha mubyeyi ndagira ngo ndenganwe ntabwo arenganwe bake ati meze mu kecu ndayimutekerereza maze kuyimutekerereza baza meya meya iki kibazo urakize nate kibazo ndakizi ariko ubwo jarara tunaniye turamuhamagara kanga kwitaba n'umama mureze muri maje akubye maje yategetse jara ntabwo yabikoze none rero mama uyu mukecu mumufashe umurenganure umuvunye yahamagaye jera aho kugira ngo amwitabe jera amaze iminsi ine atari yaza yaje ku munsi wa kane muzagiye gutaha arangije umusaza aravuga ngo watinze kunyitaba uri guhindagura amadosiye niko mumeze muri bisambo ndabazi ariko umusaza agenda abwiye akarere ngo mufashe uyu mukecuru murebe icyo mwamufasha muri uwo kumurenganura hatari ku ibihungu byanjye ndabizi n'ibisambo buriya byatinze kunyitaba ahindagura amadosiye koko akarere karamfashije binjira muri amadosiye jarazanye barahumanirwa basanga harimo umwanzuro w'urukiko rw'ibanze rwa Gisenyi rwanyemeza guhabwa na banki amafaranga yo kubaka mu nyungu z'umwana jarayerekana impapuro zivuga ngo yampa amafaranga y'ubucuruzi baramubaza jera idosiye niba yikoze ngo ni njyewe none kuvuga ngo ahaye Anne Marie amafaranga y'ubucuruzi bamuha ushingiye kuki ngo ni Jean de Credit wabikoze nese Jean de Credit Anne Marie aramuzi ati ntabwo amuzi ubwo icyakurikiyeho rero basanze jariyoni yakoze iriya banki ibintu yakoze ari ubwe sikoro bafata umwanzuro nk'akarere komite y'akarere banyohereza mu rukiko bataransubiza haje abantu hano ngo bakingura igipangu binjira mu nzu bahindura amaserire bagakuramo serie bagashyiramo indi serendere uko bakuraga ku muryango wahitaga bawufunga ahavuga ko yaje kongera gushengurwa umutima n'amagambo yabwiwe n'umuyobozi w'aka karere ka Rubavu Kambogo R. de Fonsi ngaho yamubwiye amagambo ya kaminura muhini ubwo yamugaragarizaga akarengane yakorewe n'iyi banki mu rwego rwo gutakambira ubuyobozi ngeze ku karere meya arambwira ngo rekana na banki kubera ko uzagwa ku gasi aca n'umugani ngo kangukira n'umugani ngo impyisi nini agendanye n'impyisi ntoya ngo bigeze hano mu ishyamba aho byakwice ngo biruhuke ngo ya mpyisi nini irahindukira irya intoya ngira meya ariko nanjye nubwo ndi impyisi ntoya ariko ndi impyisi yawe kandi nini ni yawe niyo mpamvu mwanze kundengana ko ndi impyisi ntoya nabyo ndabimenye ibi binashimangirwa n'abaturanyi be bavuga ko banki yagurishije uyu mutungo mu buryo bunyuranyije n'amategeko kandi bidakwiye bagaheraho bamutabariza twese tuzi yuko iyo umuntu bagiye kumuteza icyamunara ngira ngo biba nk'inshuro nk'eshatu bashyiraho amatangazo ku nshuro ya kane bakaguteza icyamunara mu by'ukuri nta cyamunara twigeze twumva ngo bagiye kumutereza nta n'amatangazo twigeze kumva byaba ari kuri radio cyangwa kuri televiziyo twe twumvisha aza tubwira ati njye bampamagaye bambwira ko bansohoye ibintu batwaye bajugunye hanze nabwo uyu munsi ntazaho ibintu bye biri nubwo arara hanze nta gikoresho na kimwe afite kimufasha uko biri kose iyo ndebye sanga akarengane yakorewe ari kwa kundi habaho udutsiko dushinzwe gutwara iby'abandi niko navuga kuko iyo urebye usanga yarafatiranyijwe kuko ibyo byose byagiye biba ntitugeze tubimenya twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu
tuvugana n'umuyobozi w'aka karere wungirije mwijwi ryavuga ko ikibazo cya Anne Marie bakimenye kandi bamugiriye inama yo kugana ubutabera kandi bwo buzagaragaza akarengane yaba yarakorewe ngo ubundi nyuma yabwo ubuyobozi bukazagira icyo bumufasha. Uyu ni Ishimwe Pacifique, umuyobozi w'aka karere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage. Twebwe ntabwo twabisubiza inyuma ku rwego rwacu. Inama twamugiriye rero ni ukugana inkiko. Urukiko nirugaragaza ko icyamunara cyakozwe mu buryo butemewe bizaba ari akarengane, hari imyanzuro izafatwa. Nibamurenganura rwose bizaba ari byiza, ariko batanamurenganuye afite ibimenyetso byo kurengana natwe noneho twinjiramo dushingiye ku myanzuro y'urukiko. Twashatse kumenya amakuru yimbitse kuri iki kibazo kiri hagati ya Banki Unguka ndetse na Anne Marie. Tujya ku cyicaro gikuru cya Banki ya Unguka, twakirwa na Patrick Karambizi ushinzwe inguzanyo muri iyi banki. Avuga ko nta karengane Anne Marie yigeze akorerwa. Icyo yari yaherewe amafaranga cya mbere si cyo yakoresheje, kandi mu isuzuma byabaye ngombwa ko banki biba isanga itagomba kushyira amandi mafaranga ngo ayajyane mu nyubako, mu gihe inguzanyo itangwa bwa mbere yari iy'ubucuruzi. Naho rero ngira ngo ikibazo cyahereye bigeraho biba ngombwa ko kugira ngo amafaranga ya banki yatanzwe agaruke habaho kwifashisha nyine ingwate iba yatanzwe. Nta karengane kabaye kuko ari amasezerano y'inguzanyo arahari, aribarwa isaba inguzanyo irahari, ndetse ngira ngo iyo habayeho bibaye ngombwa ko ikigo cyifashisha ingwate kugira ngo amafaranga agaruzwe, hari inzira bicamo ingwate iba yaranditswe mu buryo bwubahirije amategeko, kandi niyo ngira ngo bibaye ngombwa ko igurishwa bifite imihango n'amabwiriza bikurikira agenwa n'umwanditsi mukuru w'ingwate. Ibyo byose rero byarubahirijwe. Uko bigaragazwa n'inyandiko banki ifitiye kopi ndetse na BTN TV kabizibitse, nuko tariki enye z'ukwa cumi 2019 ubwo Anne Marie yajyaga gusaba inguzanyo ya miliyoni 11 bisanga umwenda yari asanzwe abereyemo banki wa miliyoni 4 atari yarishyuye mu cyiciro cya mbere, yose hamwe angana na miliyoni 15, ari nako byagenze mu ibarwa yasubijwe na banki tariki 26 z'ukwa cumi 2019 aho banki yamwemereye umwenda icyiciro cya kabiri cyo kongera ubucuruzi angana na miliyoni 6 zigasanga miliyoni 4 yarayibereyemo umwenda mbumbe ukangana na miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibyatumye umutungo yari yaratanzwemo nk'ingwate utezwe icyamunara. BTN TV mu karere ka Rubavu, Ndindahiro Valensi Papi. Aba baturage bacururiza ndetse n'abaza guhahira mu isoko rya Karambi riherereye mu murenge wa Rushaki wa karere ka Gicumbi baravuga ko babangamirwa bikomeye no kubira isoko nta bwiherero rusange rigira, bigatuma hari ababura uko babigenza ngo bikiranure n'umubiri bagahitamo kujya kwiherera mu bisambu no mu nkengero z'isoko. Ibi ngo bikaba bikurura umwanda. Biratubangamira cyane, nko wenda umuntu ashatse kwiherera bituma ajya hakurya ari mu cyaro kinga akajya kwiyeranja nk'inyuma yenda nko muri ibi bishyimbo hari abajyamo ugasanga bahahinduye umwanda cyane. Ahantu mbese hari utwatsi wose dushishe ubundi haba hari umwanda, ntabwo nawe uhegera ibisazi biturura ugasanga ni ikibazo. Kirabangamye kubera nyine yuko iyo ushaka kuhiherera uhabura kandi hakwiye kuba haba hari. Njya mu gisambu ni wese wagana hehe? Abiri gitanga uhabura igipfuriye mu cyayi njyewe nkajya kwiherera yo none se najya hehe? Biratubangamira none se yubonye nyine butahari wajya kwituma ukabura aho wituma urumva biba bitatubangamiye. Ubwo nyine iyo bibaye ngombwa ujya kwiherera mu rugo runaka cyangwa se ahandi runaka nta musarani n'isoko rifite. Ntawe pe. Kubera uburyo babangamirwa n'ikibazo cy'isoko ritagira ubwiherero rusange bigateza umwanda muri aka gace, aba baturage barasaba ubuyobozi ko bwabafasha muri iryo soko hakaba hashyirwa ubwiherero rusange. Ubu rero hakabayeho imisarane y'isoko, noneho umuntu niba abangamiwe ari mu isoko akajya mu musarane w'isoko.
kubashishikariza bagashaka ubwiherero. Turasaba ubuyobozi kugira ku buryo bwa dushakira ubwiherero, ariko banabivuzeho ariko ntibabishyira no mu bikorwa. Ufasha murebe ko batubashyira ubwiherero. Gisoko. Umuyobozi w'akarere ka Gicumbi bwana Nzabonimpa Emmanuel aravuga ko kubufatanye n'abafatanyabikorwa bagiye gukora ibishoboka byose kugira ngo muri isoko rya Karambi haboneke ubwiherero rusange. Aha naho hari abantu benshi dushaka gufatanya n'abafatanyabikorwa bagashyiraho ziriya toilet public cyangwa se public toilets, ahantu abantu bashobora gukorera cyangwa se bashaka gukemura ikibazo igihe bagifite. Mu mugi rero zirimo haba hariya ku isoko, n'izindi santere turi gutekereza yuko twa cyane cyane ku mihanda, ino mihanda hanyura abantu bakora ingendo ndende, kuko biriya biri mu by'umuntu akenera nta kabuza. Rero aho handi naho uretse kwiyambaza cyangwa se gukoresha utubari tuhari cyangwa amaresitora n'iki, twumva twashishikariza abantu gufatanya natwe, bakumva ko ni naho hari amahirwe y'ishoramari abantu bashaka gukora nga natwe tukaborohereza. Rero hari iby'akarere kazakora bijyanye n'ubushobozi buremereye bikeneye, ariko nk'aho ngaho za Karambi n'ahandi n'abacuruzi bahatuye bashaka gukora n'uwo mushinga kandi tukabashyigikira, kugira ngo ubagarnye nawe abateze imbere. Iyo numva aricyo tugiye gukora, ariko byumvikana ko ari uruhare rwacu private sector cyangwa se abikorera n'abandi, cyane cyane aho abantu benshi gukora amahirwe nyine akababyaza umusaruro. Ubusanzwe ngo isoko rya Karambi ryo mu murenge wa Rushaki w'akarere ka Gicumbi ririma kuwa gatatu no ku cyumweru, ku buryo ngo buri munsi w'isoko rishobora kuremwa n'abaturage bagera ku 200,000 baba baturutse hirya no hino mu karere ka Gicumbi ndetse no mu tundi turere bihana imbibi. Gaston Nirembere, BTN TV.